umuhamagaro Dawidi yari afite waramugerageje. Yesu ashimwe. Rero ageze ahabona ko kwibera mu bwihisho bw'Uwiteka ariho hantu umuntu yihisha, abanzi bamuhigira ntibamushyikire, urugamba rwaza ntirumugereho. Imana iguhishe hari n'ikintu kurinda ikimwara. Hari igihe ibigeragezo biba bigikomeje ariko iraguhishe, ariko na cya kimwaro cyakabaye too much. Iyo uri mu bwihisho bw'isumba byose, Imana igenda igihisha ikigabanya kugeza igihe ikimwaro kizashirira. Ariho tubona Ana nawe yiyemeje kwihisha mu gihe Imana yari yamuzibye indi byara. Yihisha hehe? Mu rwihisho rw'isumba byose. Uko yisomye ibyanditswe byera ukamenya inkuru z'uburyo Ana yabonye Samweli, bahoraga batamba ibitambo, bahoraga basenga, wari umuryango